za nka maweste ubu turi hano ku rugamba rwo kugwanya izo ndirimbo zangiza urubyiruko kugira ngo zizamure urubyiruko kandi namwe murazizi zose zirandirimbo mu wamwumva na zino zabagisupusupu mu wamwumva niyo mpamvu ngomba gukora ibishoboka byose tukabajyana no mu burukiko ari kuri iki kinyarwanda ukajya kuvuga kumva ngo aravuga ngo ni mwebwe ngo ni twebwe akugira ngo avuge ngo ni mwebwe ngo rero ari kwica iki ari kwica ururimi rwacu urumva na ryo ni ikosa rikomeye cyane abana bataravuka abo bose ubona nitwe twazanye nitwe twafashe inyuguti tuziteranya n'izindi tuzikoramo rap urikumva tuzana hip hop mu kinyarwanda urumva nibyo ni ibintu bizwi ngo niwe bazanye hip hop mu Rwanda reka dutangire tuganira nabo batwibwira ubundi ni bamara kutwibwira turatangira tubabaza ibibazo byinshi tubafite kuri uyu munsi kuko batubwiye yuko hari abantu bashaka gufungwa bashaka gufungisha bari kwica injyana ya hip hop mwatangira mutwibwira okay murakoze cyane abatwumva mugira amahoro y'Imana banyita giti giteri pass umusumaru ga pompigare kiri batamagambo mbogo y'ishyamba shakuni bone imyaka ibaye myinshi nabo n'imyaka mu gisuperi umutima n'ubwonko tere byataye rezo bijya gutangira umwana n'umusaza mu kirambi ingunguru 880 z'amagambo Kembo G Tatomani NY Biryogo Rojino okay NY Biryogo Orujino Shakun hari amakuru mfite yuko ngo waba ugiye gufungisha Bulldog Jay Polly Pifra ndetse na Bushari aho basorora bazize iki ubwayo koko twebwe twakoze injyana ya hip hop tuyitekerezaho turayikora tuyikora neza nk'injyana igomba kuzazitanga ubutumwa mu banyarwanda no mu rubyiruko none twebwe abo bana bamaze kuyimenyera tumaze kubera kukuntu inzira bagomba gucamo nibwo none batangiye gufata iki kuyisenya bayitukaniragamo ngo nama bifu yabo bukumbi batazi ko bari kutwumvisha twebwe nk'urubyiruko cyangwa nk'abanyarwanda bari kutwigisha imico mibi yo gutukana muri iyo njyana kandi twebwe iyo njyana twari twarayikozera na ba Mahoni Boni urumva Mahoni Boni yakoze kubaka izina akora kamba yera izo n'indirimbo zose muzi zifite ubutumwa none bo batangira ibintu byo gutukana batukanira mu njyana twazanye twikoreye urumva byarambabaje cyane biratubabaza nk'ama West ubu turi hano ku rugamba rwo kugwanya izo ndirimbo zangiza urubyiruko kugira ngo zizamure urubyiruko kandi namwe murazizi zose zirandirimbo mu wamwumva na zino zabagisupusupu mu wamwumva kajya kumva ngo munsi y'umukondo ngo hose ni amacensi abana babibyina bumva ngo munsi y'umukondo ngo hose ni amacensi izo ni indirimbo zidafite ubutumwa niyo mpamvu twebwe twaje tuje guhana izo ndirimbo nabo ngaho bakora izo njyana zangiza urubyiruko mba numva ngiye bimbabaje cyane niyo mpamvu ngomba gukora ibishoboka byose tukabajyana no mu burukiko mu makuru nari mfite yaravuze yuko mu buri bufungisha harimo Bulldog harimo Fireman harimo Bushari ndetse na Jay Polly na Pifra abo ngabo ni bamwe mu bantu bakomeye mu njyana hip hop none ushyizemo n'igisupusupu igisupusupu we uramurega iki ese we uramuzize iki igisupusupu ndamurega yuko ko afite injyana za ari kuririmba injyana zo avuga amagambo atari meza adakangurira urubyiruko kubaho neza ahubwo akangurira urubyiruko imico mibi ahubwo ngiye nabajije umwana arambwira ngiyewe igisupusupu niko ari umusaza iyo ataba ari umusaza tuba twaramufunze ngiye kuko nawe wumvise ari amagambo yagiye aririmba ari amagambo yagiye aririmba ngo kinkope nayo mfite ahumva avuririmba ibintu nk'ibyo ibyo bintu barambwiye ngiye iyo ataba ari umusaza tuba twaramushyizemo kubera yuko nawe wumvise ibintu yagiye aririmba ntabwo ari ibintu byiza ngo amabere ngo iki none se ngewe none ngewe nkore se indirimbo shishura mayo mukobwa twigendere urumva ngiye ibyo binajya kubivuga mu banyarwanda urumva iyo ndirimbo nayikora nge sinayikora ariko mba nzizi mba numva nana n'ibintu numva mbyumva numva navuga nk'amagambo nk'aya ariko nk'umuntu w'umugabo ntabwo nakora iryo kosa nkore iyo ndirimbo ngo shishura ngo mayo ngo mukobwa ngo twigendere ndayifite ndayizi iri mu mutwe ariko sinayikora ngewe ndakora ubuyobe ndakora indirimbo yo gukangurira urubyiruko kuva mu buyobyabwenge nkakora indirimbo yo gukangurira abakobwa kwirinda inda zidateganyijwe urumva ngewe ndakora ibintu bigomba kugirira akamaro urubyiruko rero bariya bakora injyana zabo wa Bulldog batukana bashwana ngo bapifura ngo ni amabifu biriya ntabwo baba bazi ko bari kwica iki injyana kandi banica n'ubwonko bw'abana ibyo niyo mpamvu ngewe niyo mpamvu ndi hano ndi kugira ngo ngiye ndwanye ibyo ngibyo
ubu ngubu uri tayari witeguye kuba wabajyana mu butabera? Undi tayari nditeguye kabisa, ndi tayari kuko twe dufite copy paste ya hip hop, nukuvuga hip hop ni yacu, injyana ni yacu, nitwe twagiye tuzana hip hop, ako buryo twayizanyemo naguhaye urugero nkubwira ngo bamaho ni boni bakoze kubaka izina, bakora za kambayera, bakora indirimbo, bakora za malaria, uri kumva bakora indirimbo zifite iki inyigisho. Niyo mpamvu rero nahereye aho ngaho mbikubwira, urumva nawe ibyo bagiye bakurikizaho ntago ari urugero rwiza. Nubwo twe twubatse inzu none bari kuyisenya, urumva njye birambabaje cyane. Mu rugero wampaye, mu baraperi wampaye, uvuga yuko ugiye kujyana mu butabera ndetse niba ngombwa abana bafunge, harimo nk'umuraperi Bushari, ni umwe mu baraperi bagezweho muri iyi minsi ndetse akunzwe n'urubyiruko, uwo nguwo uramuziza iki se n'icy'umunenga muri aka kanya? Ni ukuvuga ko Bushari ngewe ikintu ngewe buno mana maze kumva ari kwica ikinyarwanda, ukajya kumva ngo aravuga ngo ni mwebwe, ngo ni twebwe, aho kugira ngo avuge ngo ni mwebwe ikinyarwanda, ariko iki kinyarwanda ngo ni mwebwe ngo sibwo ibyo waba wumva ari ikinyarwanda, icyo ngicyo icyo ntabwo ari ikinyarwanda, bari kwica ikinyarwanda, kandi twebwe tugomba gukora ikinyarwanda cyacu neza tukagiharanira nazo tukazagira aho kigera, nese ubwo umuntu nazuva ngo ni mwebwe, ngo ni mwebwe, ubwo urumva azaba avuga ikinyarwanda kizima gikosotse, ngo ni mwebwe agomba kuvuga ni mwebwe, ngo rero ari kwica iki, ari kwica ururimi rwacu, urumva na ryo ni ikosa rikomeye cyane. Ariko ako ni akajambo kamwe mu ndirimbo ifite nk'iminota nk'itatu, sinzi impamvu wamunengera ako kajambo konyine ukumva yuko ari kwica ikinyarwanda. Man, ubundi hip hop is dead wa mugani wa Nas man, urumva twebwe icyo tuvuga mani nta nubwo n'ibintu birenze, urumva urabona hip hop twayizamuye bigoranye mani maho ni boni, kugira ngo abantu bazajye gukunda hip hop mani tavuge ngo ikundwe, ntabwo ari ibintu byabaye gutya ngo barakunzwe kubera ko ngo ari amashuri ya danje cyangwa ari amahomi ya danje man cyangwa ari amaji arenze, ni ukuvuga ngo urabona ibintu byatangiye kera cyane maho ni bona aririmba injyana, urumva twitabira imirimo nidukora, urumva kambayera kambayera, none izo ndirimbo men nizo zatumye abantu bakunda hip hop, urumva noneho nyuma yacyo cyaje kutubabaza men, noneho baba bamaze gukunda hip hop haza ba family squad, haza ba tough gangs barabaje poli, noneho nyuma yaho bamaze kuba mani abo bagiye bavirigiriya mani twe twavuye hano hip hop yaturutse hano men, urumva noneho barangije baba bariya bo baje batwikura bavuga mani game ikorwa gute, ibintu bigenda gute, turabireka turabwira men ibintu ni gutya, gahunda ni gutya, urumva noneho barangije nyuma yaho mani barayica baragenda, urumva bajya kwitukaniramo noneho umubyeyi wakundaga indirimbo zabo wakundaga ya hip hop yabonaga kumva yabana akavuga ati reba abasaza batuvuga ni iki, batangira kumva ngo dore bya birara mani, ngo dore bya binkwatabi, ngo bivuga ngo ibintu ngo by'ibitutsi ngo fuck you ngo ibikini bicyo, ubundi birara ni ibiki mani, noneho twebwe turi kuvuga ngo urumva bo nibareke, urumva noneho ikitubabaza abo babushari ni ibikini bicyo, kuvuga ngo nabeje ubundi men, noneho baje muri astile yo kwica yanjyana, urumva baravuga ibintu, urumva hip hop mani, hip hop ni umuco, urumva neza umuco tumani, uyu muco uriho kuri hip hop ni uwuhe, urasa uruhara n'umuntu ngo hip hop yarapfuye, noneho abanyamakuru namwe men nawe mbabwire mukabashyigikira bara abajimani, urumva ukahita umubaza ngo mani ngo nakambwe yarakuvuze ngo mani ngo yarakuvuze ngo wambara ngo Ray-Ban ngo zapfumutse ngo ibikingi, wowe wabuze kumubaza what's going on, ni ibiki biri kujya mbere mu muziki, afite indirimbo nshyashya, urumva noneho nawe kubera yuko nabo sinzi ukuntu bameze bibagiwe ya karite yacu wa muco hip hop, bakita kubwira ngo mani nguriya se nguriya ngo nubundi ngo narwo yisumbira ngo nango narwo yisumbira ngo niki ngo ibintu nk'ibyo ngibyo, niba kundisha abantu wa muziki wabwire ngo mani urabizi, nasohoye indirimbo yitwa Respect, nasohoye indirimbo yitwa Ubuyobe, yakangurira abaji kureka ibikoresho, irakora ibikorwa byiza, urumva nagwa urugero kuri Mahoni Boni mani, urumva Mahoni Boni mani icyo kintu kitubabaza bari gutandukira umuco wa hip hop, cyane cyo turi kuvuga ngo bari kwica hip hop nibatuma n'abantu batwanga mani bari kwica umuco wa hip hop. Aha ngaha ndagaruka kuri Shakuni. Shakuni, none kuri kuvuga yuko aba bantu ugiye kubujyana mu butabera ndetse babe banafungwa, ikirego cyawe waba waramaze kugitanga cyangwa biracyari mu nzira? Biracyari mu nzira, turacyabirimo muri RDA, tugomba gukorana nabo ko baratuzi neza, inyandiko zirahari ko ari twe twatanze twazanye hip hop, ubwo ni ukuvuga ko twebwe tuzagenda dutanga ikirego tuvuga yuko ko bari kwica injyana, bari kwica injyana twazanye twubatse inzu bari kuyisenya, urumva rero bari kutubabaza, kandi noneho bakababaza n'urubyiruko, bakababaza n'abanyarwanda muri rusange, ni ukuvuga ko ni ikibazo gikomeye cyane. Nawe aho mugeze murabyumva n'abaturage dore baraha bose, niwo wabaza ukamubaza se izo ndirimbo mwumva z'abo bahungu mwumva ari inyigisho zihari wabo banakwibwirira, ibyo nkubwira ntabwo ari ukukubeshya, ni ukuri ndi kuguha true story.
ibintu byabaye kandi biri no kuba nizo ndirimbo zose za bagisupusupo barazizi hano bose barazizi nizere kuwo wabaza mu baturage bari hano wababaza ni uwe butumwa wumvishemo ashobora kugusobanura ukabona ko ngiye byo nkubwira rukuri ntari kukubeshya ariko nanone hano ndagiye ndibaza ikibazo ubundi wowe urabajyana mu butabera nkande nkande uri muntu ki ngiyewe ndi umuntu wazanye hip hop nyarwanda narabikubwiye wayitangiye ryari twayitangiye kera cyane muri 1997 muri 2000 twari turi muri hip hop abana bataravuka abo bose ubona nitwe twafashe inyuguti tuziteranya n'izindi tuzikoramo rap uri kumva tuzana hip hop mu kinyarwanda urwunwa nibyo ni ibintu bizwi none urumva ko nitwe twazanye iyo njyana hip hop rero kuba twarazanye iyo njyana hip hop bakayica ubwo ngende ababaye cyane ndababaye cyane niyo mpamvu ngomba gukora n'icyo gikorwa uvuze yuko ariwe wazanye injyana ya hip hop hano mu Rwanda ku bwanjye ntabwo nshobora kuba ntabyemeza cyangwa se wenda bishobora kuba ari nabyo kuko wenda nta makuru menshi mbifiteho ariko muri icyo gihe tuzi umuhanzi bita Mahoni Boni mwarakoranye Mahoni Boni twarakoranye uriya ni 10 tuba turi kumwe isaha n'umunota isaha n'isaha niyo muntu twakoze hip hop nyarwanda urumva ko namwe murabizi ko Mahoni Boni ariwe muntu wazamuye iki wazamuye hip hop nyarwanda no kuba ko ngiyewe twabaga turi kumwe igihe cyose gutya dufatanye kuboko kukundi gahunda na utayizi Mahoni Boni muziho iki Mahoni Boni muziho nk'umusano urenze ukomeye cyane wazanye twazananye hip hop nyarwanda Mahoni Boni umuziho nk'umuhanzi wazanye hip hop ariko muri iyi minsi ntago ari kugaragara ese wowe watubwira nibihe bikorwa ufite byatwemeza yuko nyine uri umwe mu bahanzi ba hip hop kandi ndetse bayitangiye kera no kuvuga koko ngiyewe ubu ngubu mu gihe naringezemo ubona ba Fireman bafungwa bajya zawawa ubona ba P-Fly bafungwa ubona ba Green P birukanga muri zamugo no kuvuga ngiye icyo gihe nahise nkora indirimbo yitwa ubuyobe nakoze indirimbo yitwa ubuyobe yo kugira ngo mbakangurire kureka ibiyobyabwenge kubera yuko ko nabonaga biri kubica bikaba hari n'abana b'inshuti zanjye byagiye byica urumva ko bo bagiye mu yindi nzira biba ngombwa ko none ngiyewe yita nkora hip hop yitwa ubuyobe ibagarura mu nzira uri kumva nakoze indirimbo yitwa ubuyobe sinzi niba nakurapira ho kumva ntacyo wampaka ga freestyle gatoya okay itangiye mbabwira ngo ababyeyi barabura abana babo bava mu mago abandi bava mu mashuri mu bigo bakurikiye mugo ngabo nyabugogo abandi mu biryogo bambutse imizigo bakwepana na vigo iyi ngoma si beef kubanywa ibifu ahubwo ni urufunguzo kubashaka kubivamo karambizi warambika gatapu twasangiraga ikawa ubuyishwe na mugo avuye mu buzima mugo si ubuzima yo umugabo unywa mugo ntiyubaka urugo umugore unywa mugo ntiyubaka urugo umugabo unywa mugo avuga ko mugo iryoha kurusha umugore umugore unywa mugo akavuga ko iryoha kurusha umugabo uburyo yohe bwayo bukugeza ku rupfu barakubeshya mwana nipa kupfuye niko none se ubu ngubu we ntago muri mwebwe uko muri babiri nta muntu umwe ukoresha ibiyobyabwenge urimo nawe uratureba uri kutureba neza ubuntu yizere kuri kutureba neza uri kutureba neza urabibona neza uri gomba hakurana bireba no kuri kala nuko umubiri urabibona no kuvuga ibyo twebwe ni ibintu twakuriyemo inyamirambo mu biryogo ibyo turabizi cyane twagiye tubimenya tumenya n'ububi bwabyo paka kugeza naho ubu ngubu turi kubirwanya urumva ni ibintu tuzi kuko bagiye bavuga ngo inyamirambo ngo twarangiritse ntago ari twese ahubwo twebwe harimo n'abagomba n'abari kuyobora abangiritse niki wabwira abaraperi bakoresha ibiyobyabwenge icyo nabwira abaraperi bakoresha ibiyobyabwenge nababwira yuko ko narindi herezo nugupfa nukuva ku isi na yindi herezo ibiyobyabwenge si byiza n'abanyeshuri bakoresha ibiyobyabwenge bavuga ngo bibongerera ubwenge baribeshya ahubwo byangiza ubwonko n'abagabo bakoresha ibiyobyabwenge bagira ngo batere akabariro mu ngo barababeshya ntago bitera ingufu ahubwo byica iki bica ingufu nicyo nababwira uri umwe mu baraperi ndetse hano mu Rwanda hari abenshi mu bana ndetse mwirirwana mu buzima bwanyu bwa buri munsi ese ni nk'abahe baraperi waba uzi bakoresha ibiyobyabwenge hano mu Rwanda ni ukuvuga ko nta utabazi barabazi benshi babikoresha ababiretse barahari si ngombwa ngo turondere n'amazina yabo bose kuko barazwi
singombwa zisanura mana kera nubwo dushinzwe no kubashaka ko nago turi ribu gusa muzamwumva kuri televiziyo no ku radio ngo nakabamujyanye ku mazi mwumva badi ngo ngo bamusanze yaryanye bamumenye tarasi mu mihandi yo ngiyo za ni wa ni wabyo za za Kanombe na za za gasyata ariko tuna ibimwe irandirimbo yawe yitwa ubuyobe wayikoranye n'umuhanzi bita Gishakinganzo Gishakinganzo numwe mu bahanzi bavuye kugorererwa muri gereza mu minsi yashize kiriya gihe muyikorana uvuga yuko ari ndirimbo wowe wifuzaga yuko yatanga ubutumwa bwo kurwanya ibiyobyabwenge kandi kiriya gihe ni nacyo gihe batwariyemo Gishakinganzo bajya kumufunga kuki atari we wahereyeho byibuze ngo be wamugira inama aho kugira ngo barinde ko baba bamujyana kumugorora muri gereza ubwo nuko uvuga yuko yananiye kuko ubwo urumva ko nanjye naramucaguye kugira ngo nawe yumve ubwo butumwa ndi gutanga nawe agira ubwo atanga nk'umuhanzi twemera kandi noneho kandi tugakora ikintu cyumvikana abantu babizi neza kuri abikoreshaga kuko umuntu akenshi yemera ibiri gukorwa n'ibyabaye akavuga se kuri ya musani gisa anwa izo droge akaba ari kutubwira gutya ko ari uburozi bubi bukwica uhagaze koko urumva atabizi koko njye impamvu nabikoze niko koko yabikoreshaga kandi nawe ngira ngo nawe yumve ubwo butumwa nawe nabutange nawe bimugire hisomo nawe yumve ko ibintu ari gukora atari byiza kandi noneho bikaba ngombwa ko nawe abo bamwumva bagomba kumwumva yuko ko ari umuntu ubizi neza kuko ibyo ari kutubwira koko nta tubeshya ni ibintu bizwi noneho nanjye impamvu nanjye nakoze iriya ndirimbo niko nanjye nsanzwe ndi muri sosiyete y'abo bana babikoresha noneho ngira ngo mbabwire ko mbari hafi bakavuga koko Shakuni Boni arabizi ibyo atubwira ni ukuri kandi yabibonyeho yanabibaye mo ngaho rero wenda tugana ku musozo gira icyo ubwira umuhanzi Pfla ndetse na Bulldog na bamwe ni bamwe mu baraperi bagezweho cyane muri iyi minsi no kuvuga yuko ko ikintu ngiye nababwira ko ari abaraperi beza cyane bafite amajwi meza baririmba neza ariko icyo nabagira inama nababwira mwebwe muze dukangurira urubyiruko tubaha inama twe gusenya urubyiruko kuko iyo abarubyiruko rwumva indirimbo zawe bakagukurikirana kumva abana bazisubiramo nta butumwa zifite ziri gutukana urumva yuko ko ntago biba byiza ariko byaba byiza cyane abana b'urubyiruko bagiye bakurikira indirimbo nziza zibyinitse kandi noneho zifite n'ubutumwa kandi bakabukurikira bakanabukurikiza naba iyo nama nabagira mufite amajwi meza pe muzi no kuririmba na za hip hop murazizi ariko mugerageze mushyiremo ubutumwa mu byo mukora nicyo kintu nababwira mu buhanzi bwawe kuri ubu ngubu umaze gushyira hanze indirimbo zingahe zifite amashusho ni zingahe se zifite amajwi ni zingahe ni ukuvuga yuko indirimbo zifite amashusho zigeze muri eshanu hari ubuyobe bufite amashusho kuri YouTube hakaba tuzagerayo nakoranye n'uyu musani uri kumva bamwita Kemboji ziri kuri YouTube hakaba Respect iri kuri YouTube hakaba Turabazi iri kuri YouTube indirimbo zirahari hakaba none izindi ndirimbo zitarakorerwa amashusho zikiri aho ngaho zitarakorerwa amashusho zirenze n'indirimbo esheshatu zirarenze urikumva akaba n'indi ndirimbo ndi gukorera urubyiruko mbakangurira ku abakobwa wikwirinda inda zidateganyijwe no kujya mu buyobe ndi kuzikora aho zikiri muri studio Niki wabwira ku bakunzi b'umuziki wawe abagiye kukumva kakanya aribwo bwa mbere bakumvise ndetse n'abasanzwe bakoze Icyo nababwira banze mukurikirana indirimbo zanjye mutagira wenda ngo indirimbo zanjye zifite ubugoryi mwanze muzikurikirane mujye kuri YouTube wandikemo Shakuni Bon urabona indirimbo ukine uyumve amagambo arimo noneho nanjye mukomeze mube murare noneho nanjye ngira ibyo nakomeza kubaha dusoza hari wari waduhaye freestyle ku ndirimbo yawe ise ubuyobe sinzi niba hari indi ndirimbo waminiya mu ndirimbo zose ufite mukaba mwadukubita kapera kugira ngo tubashe kuba twasoza ibyo nta kibazo nagwa ku ndirimbo yanjye yitwa Respect West Coast tugarutse dutanga Respect kuri Mahoni Boni watubumburiye imboni tukabona hip hop mu Kinyarwanda abana bayikiniyemo bayigize umwanda bayimennye iminanda bokavuna imyambi umva uburyo West tumanuka iminanda yo Shakuni Boni
Nakemboji. Sawa. Murakoze cyane. Murakoze namwe murakoze. Ari kubwire barabaniga mane bari kwica hip hop bayigarure ku muco. Bwo kwibanda kuvuga ngo bafite ibindi bazirana sinzi niba ari amashuri bapfuye niba ari nakubahuriye n'ahantu n'iki bo bareba abanyarwanda miliyoni z'abantu n'izindi zituye hanze yo. Urumva n'umuco wa hip hop nk'uko Mahoni Boni yabitangije mane. Bo biza n'ibindi. Okay, murakoze cyane kabisa. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana kabisa. Sawa sawa.